Nongeye kubasuhuza. Tugiye kuganira igifu, uburyo wakigabanyiriza ububabare igihe kigufashe. Igifu buriya kiraryana cyane. Yego, igifu iyo ufashe amata ukaramuka uyanyweye, igifu kiroroha. Nanone ugafata ubunyobwa ubungubu bubisi ukabuhekenya. Iyo ufashe buriya bunyobwa ukabuhekenya, hari amavuta buba bufite atuma igifu cyoroha, kikagabanya ububabare, kikabona umudendezo, kiba kimeze nk'ikibohotse. Yego, wirinda kurya ibigori. Nanone buriya ni ikintu kibi cy'uburozi ku muntu urwara igifu. Igifu iyo uriye ibigori, cyane cyane nk'igihe ibigori byeze, ukaba urwara igifu, bisaba ngo ubone utuntu tworoheje. Iyo ufashe ayo mata ugafata ubunyobwa, warangiza ukajya ubuhekenya. Yego, ntabwo wahekenya, ntabwo mvuze ati uzajye wirirwa ubuhekenya, cyangwa iyo ubuhekenye cyane naho ukugiraho ingaruka. Yego, iyo ufite ubuki naho biroroha. Igifu buriya ni abantu gikunda kurya cyane, abantu birangayeho. Hari igihe umuntu igifu kimwataka nijoro aryamye, kandi ugasanga aho mu nzu hari amata, ntamenye yuko ari umuti ku gifu. Iyo ufashe ayo mata ukayanywa, wenda haba hari n'ubuki, ugafata n'ibiyiko nka bibiri ugahita ubirya, igifu cyawe kiroroha kigatuza. Yego, mwibutsa gukora subscribe, wowe utari wakora subscribe kuri iyi channel. Fungura inzogera, igihe na uploadinze ikintu kijye gihita kikugeraho. Ndabashimira mwe mumaze gukora subscribe. Igifu ugomba kukirinda. Igifu hari abantu batazi yuko igifu ukirinda, ariko igifu bazaniye uburyo wakirinda kuba wanakigwara. Indyo imwe buriya ituma igifu nacyo gihaguruka. Urusenda narwo nubwo tururya ni uburozi ku gifu. Impamvu ari uburozi, dore urusenda abantu bakagombye kurya ni urusenda bita akabanga, nako ukagira ingano ushyiramo, ntushyiremo rwinshi upfura igifu. Yego, urusenda Ubu inganda ziri gusya uru rusenda mubona baba bafunze mu mashashi, ubu rusigaye rugenda rusigazamo imbuto, namwe murabibona. Izi mbuto uruganda rugenda rusigaza rugafungira mu ishashi, buriya ruriya rubuto iyo rumanutse ruhita rwigendera ku gifu, rukagiharura, rwarangiza rukagumaho. Ariko igihe umaze kunywa, umaze kurya ibyo biryo, ukaba uzi ko byagiye bijyamo imbuto z'insenda, ugafata agatasi k'amata ukarenzaho, iminota 30 irangiye, uragenda ya mata cyangwa ubuki cyangwa ubunyobwa. Ariko nanone ubunyobwa ntabwo wakagombye kubuhekenya cyane igihe wariye wahaze. Fata agatasi k'amata ukanywe igihe umaze kurya ibiryo birimo urusenda rwinshi cyangwa birimo urusenda rukeya, ariko ukaba uzi ko hagiye hahubukamo imbuto y'igipiripiri, urusenda rw'igipiripiri muraruzi runo rwera ku biti. Ruriya rusenda akenshi rukunda gukora, ariko abaruteka bakarutekana n'ibiryo na ziriya mbuto zose zirimo, ni nk'umwaku, ugahita ufata kiriya gitoryi ukakirya utakibonye mu biryo. Kiriya gitoryi kimanuka nka side, kiramanuka cyagera ku mubiri, cyagera ku gifu kigaharura. Nibwo uzasanga igihe uriye urusenda cyane rwinshi, igifu kizakwataka kandi utari usanzwe ukirwara. Yego, gabanya kurya urusenda, ariko ibyiza warya akabanga ugatonyangirizamo umutonyi umwe mu biryo ugiye kurya. Umutonyi umwe buriya uhita uba uhagije. Yego, uriya mutonyi urawufata, uragenda mu biryo ukagaragaramo nta mbuto, nta kindi kintu, aba ari nk'amazi. Ariko uru ruza rufunze mu mashashi, uru rwa gipiripiri arirwo bita urusenda rw'ibitoryi, ruragatsindwa n'Imana. Yego, abantu simbabujije kurya urusenda, ariko urusenda rwinshi biba bikaze. Nk'ubu ufashe igi uraritonoye, unyanyagijeho urusenda, uri kurureba ushyizeho urusenda rwinshi, noneho ngo nururuza mu mashashi haguyeho n'imbuto, urazihoreye, urazirebye, ni ikosa. Akabanga, buriya igi ari ibishoboka abantu bakaririye nta kindi kintu bashizeho. Yego, simbabujije gushyiraho urwo rusenda cyangwa umunyu, ariko mushyireho, mugire ingano mushyiraho. Sawa, naho ubutaha mwibutsa gukora subscribe, nzagaruka tuganira uburyo malariya yananiranye. Hari igihe urwara malariya ugasanga ibaye ikibazo, kwa muganga ugiyeyo baguhaye ibinini, cyane cyane nk'ibi bitaro bitoya. Atari farumasi, baguhaye ibinini, umaze ibyumweru 2 aribyo ibinini aribyo bigutunze, nta gihinduka, kandi malariya ari kurushaho kwiyongera, hakaba havamo izindi ndwara. Mwibutsa gukora subscribe, wowe utari wakora subscribe, nibyo nzagaruka baganiriza mbabwira. Sawa, nawe ubutaha.